Reba madamu Samake, ndazizoominga nkazizana ariko ntiziza, ziri kure cyane. Guys, hano tuba twatembereye ahitwa Miami, tuba twabatembereje kugira ngo murebe ukuntu biba byifashe kuri Miami. Abantu baragenda bakamanuka imodoka bagaparika, ibyogajuru bagaparika, indege bagaparika. Ubu ngubu turaje tubereka ahantu haparitse indege, abakire baba bamanutse bakaza ku mazi ahitwa kuri Miami Beach. Tugiye kubatembereza gake gakeya, gatanu ku kandi. Ndagira ngo tuze kubana hano iyi videwo, uramenye utagenda utayisoje. Harimo abari buze kuhamenyera no koga. Ngira ngo murabona hari abana boga nk'inyagaruzi neza neza. Ngira ngo muri kuhabona ukuntu bakikimba, dore ukuntu bibira, wagira ngo ni inzoka cyangwa se amafi. Ngira ngo murimo murababona hariya, amazi rwose bayagize nko ku butaka bisanzwe, cyangwa nk'uko inyoni zogoga ikirere. Dore ukuntu abana bogoga amazi. Igarukira Miami aho bibera jene kabisa, amazi yayaha. Hagarara, sibyo? Uriya mukobwa buriya hari arahagaze kandi arapima nka metero na santimetero nka 70, ariko hariya yarahagaze azi koga. Uriya mwana azi amazi. Ndaje mu kanya gato ndamubaza amakuru, numva ibyo ari byo. Nabanze yicara, abanze ashyuhe. Uriya mwana azi amazi, uriya mwana w'umubebi ni umusirikare w'umukobwa koko, ni marine. Genda woga, woga ku kibuga. Bari abana bazi amazi, ahubwo ryo bazashiduka babaye nka madamu Samaki. Bazi amazi, bazi amazi fo. Reba aho kari guturuka, kanyabuneka iri ngako kari kuza, ariko kari mu mazi wagira ngo ni imvubu. Reba kiriya kintu kimeze nk'ihembe, wagira ni madamu Samake. Ndagasa kugira ngo ni imvubu. Hari ahantu ari guturuka, ashobora kuba ari kure cyane. Hano ni kure kabisa. Ikiyaga tuba twagitembereye. Imodoka wayiguze? Iyo modoka yizana uyiparika hano njyeho. Iyo modoka yakwambutsa? Reka, urabeshya. Umwana wa 40 ntawo baho shapeti. Reka nisubire ku mazi. Byeri, byeri, byeri. Niba wayabonye ujye uyanywera sha, n'ubundi ntaho yera. Byeri, byeri, byeri. Reka nereke kamera kabisa yowana, banze yowana nyifate agashusho neza fresh, agakamera ngafate neza yowana, akavidiyo ni imbere cyane. Abahungu banjye amazi bamereye nabi, abahungu banjye amazi batangiye kuyamenya neza fresh ewana pe. Warye kabisa, wanamenetse pe. Dore umujene kabisa ewana, umwana ari kumwogana neza fresh gwikimana. Yasubiye mu mazi. Oge bagaruka, mwoga mugaruka. Egera imbere aho ugera n'amaguru uri. Ewana kabisa. Bano bana barayoga mpaka bayikiziba, noneho ndagasa. Bano boga mpaka kugera saa 11. Ntibijya binanirwa. Ewana, dore nyabuneka ngizi hano ziri guturuka imisipiki nyine, dore ngiri umupuri ibiri sha, imipuri ibiri, ariko nayo ngo wumve ngo ni madamu Samake. Zizi koga gute? Rebera we, rebera madamu Samake uburyo yibira. Reba iyi videwo ewana, iyi videwo niyo nanywereye akarikere, ndayibuka walayi. Twagiye, twagiye, nimuyoge. Wavuze ko mba ndi kubifata mu kubishyira muri videwo record. Izi si bagomba kubashyiramo n'akaziki. Akaziki karakenewe. Umujene bari kumwigisha koga, ariko ndabona yasa nkaho azabimenya. Dore nuko bitangira nyine. Nuko bitangira pe. Iri zembe. Wiga koga tuze. Jene ari kuyoga. Ariko ari koga intambitse. Zena ari kuyoga amazi. Ya la la la. Amajene ari kuyoga pe. Ari koga parallèle. Jene ari kuyoga, dore uriya musisita nawe ari kumutumba, ariko uriya mujene wundi azi amazi, azi amazi ewana. Nundi. Ubwo ni akajorite w'amazi, ariko ndabona azi amazi. Mbere cyabonye kananga kifatira rw'iruhande. Buri wese n'akamarayika sha. Ko buri wese ari kumwe ewana Ujye ugenda ngo ugeze gutya. n'uwiwe kabisa, ari kumwe n'umumarayika wiwe ewana. Uriya n'abana bazi koga, bazi koga, bazi amazi pe. Ari twe tugezwe. Sha. Byari atari kabisa. Ni wowe. N'agaswera mu. Ni wowe, ni wowe. Kandi yatangiye amwongorera, oya, ntari biji, ntari bi kabisa. Bitangira ducana umuriro bakota kagasore kiyo karateka inyota, ariko ndashaka na karikeri man, nkeneye kunywa karikeri, mfite inyota, ameze nabi. Akarikeri kayo se bro? Akarikeri ndagakeneye, niyo kaba ari ka B1 kamwe gusa. Bwira. Kamwe gusa, manager azajya ahita abikurikirana, kamwe gusa basi, nkabone nako kari kamwe gusa, kamwe gusa, nikakubuze kujya muri misa kaminine we, dore nicaze ku wundi mubumbe. Abajene baba bari kuyoga kabisa, hindukira urebe hano man. Kabisa kabisa. Kabisa, ino phone nayo ni amaheru kukuzana, ni vuba vuba. Ihita ibikora neza, ni agapixel kabikora neza. Wari uteretse aho nawe uteretse aho kugira batarwiba. Ntabwo wari kubyibagirwa kabisa. Ako gafunguzo wari kujya haruguru kagahita ukazana, twari guhita tukazana kuri vuba vuba, sibizi? Vuba vuba. Ni ukuri, ariko njye ni agategeko. Amazi, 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 barayoga. Jean Pierre sha, yoga sha Jean Pierre. Pierre de Muto. Jean Pierre we, Jean Pierre azi amazi, asa wagira ngo ni nka murumuna we Nsaba Indagazi. Rebera pe, rebera pe. Buti nk'ayinuye. Skere, let's select another. Yari ari koga mwana ubu. Yateraga. Waryamye muri siporo. Abajene ndi kubazana neza fresh, umujene yamenye koga, walahe ndagatswe, ntabwo ngukira pe. Woga fresh nk'umutara, ariko nawe. Wamenye kuyoga, wamenye kuyoga. Nawe uri kuza neza. Ntuyimare. Vayo yoga, vayo yoga, wallahi kabisa, pe. Yoga kabisa. N'ubundi zawe. Gitu na. Nuko nuko nuko, none se sibyo? Mu rugo ni hehe? Ari hano. Uvuye kure, uvuye kure kabisa, usa nkaho bizi gaswera. Wowe mu rugo ni hehe? Muri Gitaramo. Dore umwana uri kure uzi koga amazi w'umukobwa ari kuza ashanga abajene, wallahi dore dore abonye ukuntu bigenda biza, ariko asa nkaho ari ku mutumba nawe, sinzi niba uri kubireba tu. Dore umujene wanjye aramwegereye, ariko nawe ahantu ari ni kure. Mujene kabisa kugaragara neza. Dore dore nibi. Nawe bakwigishe inyuma yawe hari. Nawe bakwigishe, fata urawe inyuma akwigishe. Wowe waje ukigisha abantu. Bakumutumba uzawigisha abantu, ariko shaka video. Araje akwigishe, mufata arakwigisha, mufata arakwigisha sha. Uryamane ku mutumba. Mufata arakwigisha. Dore n'abana bari koga kabisa, bamereye nabi ewana pe. Bayita Miami Beach. Miami Beach OG. Muyoge, muyoge. Ye mwami, isabune yanjye. Reka ziriya nabirenze, ziriya ntabwo ari kopu man. Niyo murenge se buri. Nyakareka, twebwe twe ko vigo tugenda nazo tuzizi, muri kuza neza fresh. Peteri guti. Ziriya mwazanye. Select nibyo ndi gukora. Ako sha muramemba ndagatwe. Njyewe ndi gukora boro za danger, muranamemba ahubwo mwebwe. Muramuhemba, reka njye. Ngeramo kanari. Ufite mwita nganje. Nawe tuye hano ruguru. Abajene ngaba barandi tukabafata neza fresh. Ndenge. Ewana kabisa kabisa, wumve ngo akavidiyo ni dope, akavidiyo ni dope. Ubu wakangahe? Umuhungu ari kogesha icyana kabisa, hariya zaryoshye walayi, ibintu bimeze nabi. Ntabwo ibyo bintu nabyo mfesa kwa gake. Mwigire hano. Ubu wakangahe? Bayoge, nimuyoge umuhungu, si ubona se shaka uri kugenda ubimenya gake gake, dore ni ibyo nyine, none se si ibyo arata? Abana bangahe? Ni ibyo pe. Ndenge, ndenge. None se reka mvuga. Ati 10 ni benshi. Unamjua Tenge? Iritse kabisa. Unamjua Tenge? Ese kuri paka musoje. Yego cyane, namwe muze hano mukatama, muze neza fresh, muri babiri babiri babiri. Kabisa. N'abandi babiri babiri baze. Imbere. Nkabafate neza. Uhere. Babiri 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 babiri. Nta kibazo. Ubundi bwa bwana mvuga ko utatumye ishusho. Mukomereze aho sha, aho gutyo. Ariko afite chéri. Chéri we bamwita gute? Wari utubeshye gute kandi watubwiye ngo ufite chéri ngo w'umwana? Ziriya ni za Kanombe, dore ndi gufata abahungu, ewana kameramani wumve ngo nawe arakubiye bya danger, agashusho ko ndakabafata pe, agashusho ndakabafata pe. Ndamwese ni inkweto. Noneho uzi ikibazo cyawe se? Reba ukuntu mu mutwe uri gusa ntiwogeye basi n'umutwe utuje twiza. Barahita babimenya ko wavuye. Ni wowe ndi kukuzana sha, kabisa. Tenge amazi ntabwo ari ibintu bye. Yatike yatike. Ino Tenge nawe bamuzana. We Tenge, Tenge, umubwira mupeta areba. Ajyamo hari hagati. Uwo mupeti. Tumufate. Tenge. Tumufate video nawe. Ngwino mubwire. Ngwino mubwire. Inebwire. Inebwire. Urabyanze se? We peti, va mu nzira sha, wowe umupeti nava mu nzira mbe mbafata neza. Ngwino. Si wenda kubwira ukabanza gutindamo uba wagoswe se. Icara hariya, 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 hariya bavuze. Reba itwangana arazi nanayizuminze, mbega umutwe, azi nanayizuminze aje manu wise wuzura kamera, mbega umutwe, garura manu ngo haguruka, haguruka. Uzi ko uje nazuminze abantu bari mu mazi, umutwe ugahita wuzura kama mazi. Mbega umutwe, reka mbe mwatiye ahangaha. Hano hari abana ngo baheruka koga 2008, reba uri ukuntu areba, reba uriya wundi. Wakangaye nganje. Dore we, mbega umwana, ndagaswingingi, reka nisubirire ku mazi, abana bo ndabona nazi walayi. Bari abana ngo nibanzoge joda, abandi bari koga amazi, abandi bo wapi. Nisubirire mu bajeni hariya mu kiyaga, bameze neza, bameze neza, zaryoshye, zaryoshye kabisa. Ewana ibyana batangiye kubyataka neza fresh, amazi ameze neza, yaryoshye kabisa, amazi ameze neza, ngaba rwose mba nabazanye. Kwipenda se? Amasore. Abanyarwanda niba ari umukobwa warunguruka yicaye inyuma. Ntari abana abasivile mana, ngewe nzirana na cop gusa. Je baranari baje nabo twabashyira muri video. No stari ibirinde si Miami man, si Miami Beach, habayita Miami man 42 42 Miami man. Umukobwa araza zikwibira. Wa mukobwa we, nzakugira umumarine, umukobwa w'umusirikare w'umumarine. Uriya mukobwa ariko ndabona asa n'uno mwana, wagira ngo baravukana. Uyu nguyu, uriya wagira ngo baravukana sha. Reba sha, umubonye gashugi ko sha Gasugi we. Yenge. Agiye mukore niko sha Gashugi we. Ah, dara Gashugi wamubonye w'umukoboyi, ubundi niwe wanjye sha. Ese ngo harya wakangahe? Wakangahe? Umuntu wa 40, urabeshya, urabeshya. 10 ni benshi. Urabeshya, umuntu wa 40 se abaho? None. Hano agahita ubona yeditinzeho nayo ayoga icyondo ndagukubita. Reba icyondo bibiri. Nanjye ntabwo nzi koga. Gutya wowe. Hasi icyo cyondo. Reba se. Ahubwo afite n'akazi. Abari abana bayo. Reba, dore nguyu Jean Pierre watoye yarasongera kugira ngo yiruka arenda gusa. Uri kwitwika ntazamuke. Uyu mwana we aze uzi ko abantu uzi ko batandukanye. Waje ukamfasha tukayihindura. Kuko ninongera kukubwira ijambo, ubwo buhoro ndagukubita ku buryo uzamara icyumweru. Hariya ntabwo twongera. Ntari n'izindi ngibi. Mani ngwino rekana n'uwo mwana. Muri iri kogera ku rukuta ndabizi nikabuze ishuri kiraya. Ndagucanira, umva, ndagucanira ku buryo Wowe uri umunyamahanga. Ku buryo ako gasuzuguro Abana n'ubumuga. Ndagucanira utwo tubuno, ndagira gutya mubwire ngo ufata hasi nabuye. Azi no kuvuga reka sa. Ukuboko ndagufata gutya nkuryamishe hasi, ndagukubita ikiboko. Sawa. Urafata amano. Ariko ubwo umukwamo w'umwihoreye n'ubundi uraza kumushaka. Yo. Aha ni urucabana. Wewe bwoba ko tubona wagira ngo ni ibintu wavukiyemo, ibintu by'amazi. Kuki utajya mu mano yawe ukayisimbuka? Ndagufite, humura. Suriyanari. Nana ariko nta zuba ririmo maye, nta mpamvu. Waba ushaka kugikubita ukagitura ahasanga. Kubona kagura hano cyageze. Wa mwana yambwiye ngo nta muntu ujya upfa kumumenyera. Uriya mwana yambwiye ngo nta muntu ujya upfa kumenyera. Ngo njyewe numva nawe nkafunga n'umutwe, nta muntu ujya upfa kumenyera. Uraba uhagaze hano urebe umuyaga utayitwara. Oya, irafite na muri kabiri, ariko irafite hose ugeragere, kandi nibyo ndi kubona ari fresh kuko nta muntu uri burebe. Oya. Kubwira umwana umeze nk'uwateze. Urebye Muri rimwe se? Mu ishuri garamedi ko byabaye yego, uriya ngo amuwase. Ntabwo agira utwenda kuriya ngo Washyiremo amazi kare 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 uzare umva. Ntabwo byakunda. Umutwe umuntu ugira umutwe runini byakanga. Aha ducuruza inyuguti tukazibura agahenge ku gitora. Uwa mbere basubiza ku bintu byandisha. Uno mutete hariya urabona yarariye, urumva. Inda kabisa iri mu mubiri. Ukuboko gutoya. ataragera mu Saa sita rikora zitageze kuba ngaho avuyemo. Rero aba ari kwisaka. Kuri nawe utarya ngo urangire. Ngana kuri bwateguwe. Ari gutitira n'amazi, si ibintu byiwe. Aratitira kwenda akazi n'amazi, si ibintu byiwe. Ngwino ngwikote. Asubiyemo senge senge. Ibipanga afite atacubira reba none inyuma nagiye hagati. Ntabwo biba byoroshye. Oya, umutwe uri hejuru. Umutwe uri hejuru. Ntabwo byemewe. Ubu baje gushootinga hano. Ibyo ngibyo bisanga kuri TikTok, dore nibyo bitumariye inda. Ese buriya bari bwibone barimo abantu nk'100 abantu n'abakwiye nta no kuzoominga ngo baze, ni ubutwe gusa bugaragara. Ntawe urenze. Ariko nta ntibabirenze imisi atari abakungu aba ngaba. Yego, tenge baramunywesha. Asetse nk'aracyariho. Anyweye amazi yamupeti. Yazije da yaraje ko. Uze nkubwire, wapi, ntabwo yaje. We wa mwana w'akabuni, ngwino nkubwire. Ngwino nkubwire. Nawe nagapira kuri Kiramujyana ahantu. Nahita nyirekura, nahita nyirekura. Reba wowe, gapusi, gapusi, egera egera hirya aho abora hari ibyanda, egera hirya cyangwa uvemo wowe gapusi. Umufata ari kwegera mu ntebe. Gapusi nawe nabonye rero ukuntu mu mutwe wabaye umutuku. Ngwino hano. Ngwino hano cyane imbere. Cyangwa umbwire amazina yawe n'ahantu utuye. Amazina n'ahantu utuye, icara no ku zuba. Ngo arafugane sitari. Nanjye ndi mu kijidewo cy'abahungu, ati yawe tugufate videwo, abana turi gufata videwo, turi Miami, videwo mukanya nimara Kamushyira ahantu hari akazuba. Videwo mukanya nimara gusara ndayijyamo. Cyangwa turebe ko ugaragara we, umva mwana, ariko umuntu mukuru aragaragara. Videwo mu kanya ndaje ndayivibinga amahubwo, ndaje nyivibingamo kandi nyikubitamo imipaka mwene wabona ari ibiki wadufungura cyangwa ni ihene pikisera kagara. Cyane. Nazanye na Japi. Cyane. Japi! Japi. We Japi! Rero nashaka umuntu witwa Japi hano. Jean Pierre urabona atari kogera ku kabido. Jean Pierre ndamutwe. Jean Pierre ari kogera ku kabido. Hey, ahubwo reka mbazuminge muri agaswere, kambazuminge. Bagutize n'agasabune. Uri kugaragara wowe. Agasabune. Nakwigishe koga saa. Dojya gutya. Bafilime, bafilime, bafilime. Eh, nge mbakurure neza mugaragare, mujye gutya nyine. Oya, kamera wakora kuri phone gutya gakeya mani. Kuri phone. Reka nyimure. Sinasha afite agashira.